Listen, ubwonko bwawe ntabwo buzi gutandukanya ikintu uri muri imagina n'ikintu cya nyacyo. Rero ugomba kwitondera amagambo wivugaho cyangwa ibintu uvuga wibwira. Urugero, uravuze uti: "Uyu munsi wanjye ushobora kuza kuba mubi," cyangwa "Uyu munsi wanjye ntabwo uri bugende neza," kandi koko birangira uwo munsi ugenze nabi. Bivuze iki? Bivuze ngo ikibazo ntabwo ari uko wabivuze ko bigenda nabi, ahubwo ubwonko bwawe bwahoze ubwonko bwawe bwateze amatwi, bwitondera neza ibintu uvuze. Uravuga uti: "Ibingibi nibyo bigomba kugerwaho," bushaka impamvu yose uwo munsi koko uri bugende nabi aho kugira ngo umunsi ugende neza. Kubera iki? Niyo commande washyizeho mu gitondo cyangwa se andi masaha, uravuga ngo umunsi ntago uri bugende neza. Ibyo ngibyo nibyo bita confirmation bias, kwivugaho amagambo atari meza. Ni ukuvuga ngo uritonde cyangwa se uritondera amagambo wivugaho cyangwa se ibintu uba wiyaturiraho. Ntago ari byiza, kuko ubwonko ntabwo buzi gutandukanya ikintu kiri reality cyangwa se ikintu kiri imagined. Ni ukuvuga ngo uritonda, pay attention. What you focus on grows, what you focus on expands. Thank you.